Muraho. Ihohoterwa rishingiye ku gitsina rikorwa mu buryo butandukanye bitewe n'umuco n'imigenzereze y'abantu runaka. Abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga nabo barimo abakorerwa ihohoterwa nubwo hari abatabyitaho. Barimo abashyiraho amategeko, abayubahiriza n'abandi. Dore bumwe mu buryo abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga bakunda guhohoterwa. Guterwa ubwoba nko kugerageza gukoresha ururimi rw'amarenga ukanga ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga. No kutamwitaho igihe murimo kuvugana kuko we abibona nk'aho utamwitayeho, kuko ibyo akubwira utabibona bityo ukaba utari bubisobanukirwe. Gukora ibimenyetso by'ururimi rw'amarenga umwegereye mu maso ye ugamije kumukanga cyangwa kumutera ubwoba. Kumubwira ko ntawamwizera kuko asanzwe azwi mu bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga. Umaze gusobanukirwa n'ibyiciro bitandukanye by'ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Ese witeguye kurinda abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga? By'umwihariko abagore n'abakobwa. Igihe tubonye uwaribakoreye ni ukwihutira guhamagara polisi y'igihugu, urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Murakoze.